Uburusiya kikaba ari cyo gihugu kinini mu ngano ku isi yose, mu gihe igihugu cy'Ubushinwa ari cyo gihugu gituwe cyane. Niba rero ubusanzwe yarasanzwe kubaza niba ubabaye, ariko ubu ngubu ukaba ubona yuko nta kintu na kimwe umubwiye, byanze bikunze hari icyabaye. Uru rukuta rukaba rukurura ba mukerarugendo benshi cyane ku isi. Kurya imboga bikaba bigabanya umubyibuho ukabije nubwo benshi batabyitaho. Nubwo yari umumeri yari deri, abantu bakomeje kumucaho aho ngaho nyine yarigize umuntu usabiriza. Niwe wamuhaye biswi yo kurya arangira ahita amuhindurira ubuzima. Abantu bitwa gutya kandi bakaba bakunda guseka ndetse no kuganira, banga cyane kuba bonyine kuko wumva ari nko kwigunga. Ubutaha rero nuro turimo kubyara, uzatekereze no ku mushinga urimo gukora, birashoboka yuko uzagenda neza. Nshimishijwe cyane no kuguha ikaze hano. Amazina yanjye ni Abayo Yvette Sandrine. Ndagusaba kujya udusura buri munsi ko tuzajya tukugezaho byinshi kandi byiza cyane. Urasabwa iki rero kugira ngo tuzajye tubana? Kiroroshye cyane, ni ugukora subscribe hano kuri Abayo Yvette Sandrine, warangiza kandi ukanibuka no gukanda akazugera kugira ngo ikiganiro cyose kizajya kijyaho ujye uba mu ba mbere bakibonye. Ikaze mu muryango mugari wacu.